abagabo bakora imibonano mpuzabitsina irengeje cyangwa se bakora imibonano mpuzabitsina nabo bagashayisha muri iyo ngo ni inyamaswa abantu ngo ni abadayimoni bantu. Imana ni nziza. Reka dukomeze tubashimire inshuti bavandimwe ukuntu mukomeje kuduha igihe cyanyu, ariko reka mukiduhe natwe turi kukibaha tubategurira ibi byigisho. Uwiteka Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Reka tubashimire rero ukuntu mukomeje kubwira n'abandi amakuru muvana muri ibi byigisho, ko twifuza ko twafashanya kugira ngo muri ubu buzima turimo butoroshe turusheho gusobanukirwa, kuko hari imigani myinshi ivuga ngo burya umugabo ashobora kwira atariye ngo ariko ntabwo ashobora kwira atabonye. Umugabo bwira atariye ariko ntibwira atabonye. Ese wabonye iki? Ese abona iki? Tugiye kubabwira rero muri bimwe bigenda bigaragara yuko dushobora kugaragaza yuko turi mu ruhande rwiza nyamara turi mu ruhande rubi. Tugiye kubagaragariza bitewe n'ibyanditswe ukuntu dushobora gukorera Satani nyamara ko tuvuga ko dukorera Imana. Ariko burya ngo iminsi yo kujijwa ngo uhita Imana yarayirengagije ngo ariko atajya abantu bose kwihana mu byakozwe n'intumwa. Tugiye kureba uburyo umuntu ashobora kwitirirwa ngo dayimoni nyamara ari umukirisitu. Uko umuntu ashobora kwitirirwa dayimoni nyamara ngo yemera Muhamadi. Uko umuntu ashobora kwitirirwa dayimoni nyamara yemera Mariya. Uko umuntu ashobora kwitirirwa dayimoni yemera Yesu Kirisitu. Birababaje, binaratangaje. Dusenge. Data wa twese, Imana yacu, reka tugushime cyane ko iminsi yo kujijwa warayirengagije. Reka n'ibi bimenyetso nidusanga bituranga ubyirengagize mubyeyi mwiza. Ibyo tugusabye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kwibanda rero ku ijambo rivuga ngo dayimoni. Ariko atari ukuyikunda, atari ukuyinezererwa, ari ukugira ngo nidusange iyo mico iranga dayimoni tugirute tuyirwanye tuyange. Iyo rero ibyanditswe bivuga ngo dayimoni, akenshi duhita twumva ubwoko bumwe bwa dayimoni. Urugero ushobora gusanga mu byakozwe n'intumwa igice cya cumi n'icyenda umurongo ni uwa 16. 19:16 aravuga ngo nuko umuntu arimo dayimoni uwo abasimbukira bombi arababasha arabanesha bigeza ubwo bahunga muri iyo nzu bambaye ubusa bakomeretse. Ubu ni ubwoko bumwe bwa dayimoni. IBYUBAKA 19:9 dayimoni. Ubu ni ubwoko bwa mbere bunateye n'ingeke. 19:16 IBYUBAKA 19:16 aravuga ngo mumbabarire. Ni 18:2 18:2 haravuga ngo arangurira ijwi rirenga ati iraguye Babuloni ikomeye ihindutse icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi yose n'ibisiga byose bihumanye kandi byangwa. Dayimoni. IBYUBAKA 12 ubu ni ubwoko bwa mbere bwa dayimoni turiho, bwo buramenyerewe ni ukugira ngo ni uko ari bwo bubanza kandi akaba ari bwo bwanabanjije mu ntambara yabereye mu ijuru. Ndibuze kubabwira aho turi buze gutinda iminota mikeye. IBYUBAKA 12:9 haravuga ngo cya kiyoka kinini kiracibwa ari cyo ya nzoka ya kera cyitwa umwanzi na Satani ari cyo kiyobya abari mu isi bose, nuko kijugunywa mu isi abamarayika bacu bajugunyanwa nacyo. Aba bamarayika bavugwa hano rero n'abadayimoni ni bamwe.
aba bamarayika bacanye na Satani mu ijuru n'amadayimoni ni bamwe. Uretse ko bamwe usanga baje mu masengesho ngo yatewe n'abazimu, nta bazimu babaho. Hagira uzongera kukubesha ngo avuge ngo hari abazimu guhera uyu munsi, nta bazimu bahari, ahubwo ni amadayimoni. Ni aba bamarayika bacanywe na Satani mu ijuru bagenda bafata akamero kagiye gatandukanye. Murabizi ko iyo bavuga ngo ikiremwa ni marayika, kiba cyemerewe gufata ishusho gishaka. Nibwo busobanuro bwa marayika. Nuko aba yafata ubusobanuro cyangwa ishusho cyangwa ubundi buryo bw'icyaremwe ashaka. Kandi aba bamarayika bacanywe na Satani mu ijuru ntabwo bigeze bakwa ubu budahangarwa. Ngiri ngubu bwoko bwa mbere bwa dayimoni. Ubwoko bwa kabiri bwa dayimoni twinjiye mu cyigisho none, kuko ubu bwa mbere bwo burazi buramenyerewe, benshi barabuzi, yatewe na dayimoni ibintu byinshi. Reka turebe dayimoni bantu noneho. Dayimoni bantu cyakoze turihanganirana dusanze ngibimenyetso bifashe nk'umuturanyi bidufashe se dusenge cyane. Ntabwo ari uguca iteka, nta nubwo ari ukubavugiraho cyangwa kwivugira, ahubwo ni ukugira ngo ugende ushyire amavi hasi cyangwa dufatanye gushyira amavi hasi tuvuge ngo burya twakoreraga Satani tutabizi. Ubwo rero twari tumaze kubona itsinda rimwe rya dayimoni riri gukorana na Satani, ariko hari uburyo Satani yakoze, hanyuma aragenda azana imikorere ya kidayimoni mu bantu. Rimwe na rimwe tuyikora tutabizi, abandi bakabyirengagiza, ariko iri tsinda rya kabiri n'irya gatatu turyitondere, kuko twebwe riratureba, kuko tutarirwanije twaba tugiye kuba abafatanyabikorwa na sekibi. Ibyo akaba aribyo bizatuviramo kuzategereza wa muriro utegerezanyijwe mu Satani n'abadayimoni. Akenshi bivuga ngo ni Satani n'abadayimoni be dusorezagaho. Oya, dukomeze mwumve neza icyo aba badayimoni ari bo. Nidusoma rero mu gitabo cyitwa Inama zigirwa Itorero, ni umuzingo wa kabiri. Abagifite bashobora kugishaka, reka tubabwire mu ncamake kugira ngo namwe muzagikurikirane, murebe ubundi bwoko bwa dayimoni. Ni ubwoko bwa dayimoni buturuka ku gitsina gabo cyangwa se buturuka ku bagabo. Ni mu muzingo wa kabiri muri icyo gitabo cy'inama zigirwa Itorero, paji ya 39, aho muzasangamo yuko ngo abagabo bakora imibonano mpuzabitsina irengeje cyangwa se bakora imibonano mpuzabitsina bagashayisha muri yo. Ngo ni inyamaswa abantu, ngo ni abadayimoni bantu. Kuri ino ngingo rero ushobora kuhagera ukibazo uti none gukora imibonano mpuzabitsina bishayishije birengeje urugero ni ibikorwa gute, biba byakozwe gute? Burya ibyanditswe birunganirana. Iyo usomye mu gitabo cy'inama zigirwa Itorero bavuga ngo gushayisha ngo kurenze urugero, ariko iyo ukomeje ukimbika harabisobanura neza. Tugiye kwifashisha iki gitabo kini cya Dr. Juliana Mergosa na Annette Mergosa. Ni igitabo cyitwa Itinéraire du couple, ariko ntabwo ari hafashe umwanzuro, ahubwo turakomeza twimbikemo murebe neza icyo inyamaswa bantu aribo badayimoni bantu icyo bivuze. Itinéraire du couple, paji ya 59. Haravuga ngo mwumve ngo dans la vie conjugale il faut avoir un coït 4 à 5 fois par semaine. Dans la vie conjugale il faut avoir un coït 4 à 5 fois par semaine. Uyu Mergosa nk'umuntu w'umuhanga ukunda ibyanditswe aravuze ngo imibonano cyangwa se guhura ko bashakanye ngo kugomba kubaho 4 agace gatanu akenshi.
Reka twibarize umuja w'Imana Elene White icyo abivugaho. Abivuga hiki ariko mbere kugira ngo tubaze iki gitabo bibira nicyo gitabo gikuru ubundi kinarazira no kuvuga igihamya utarasoma muri bibiri icyo ugendereye. Ni ikosa rikomeye abantu benshi bazanihana batabizi. Mbere yo kugira ngo usome igihamya cyangwa usome ikindi gitabo ugomba kuba ufite ikintu ugiye gusobanura muri bibiriya. Dusome. Dusome kuko abantu benshi bashobora kuvuga ngo umuntu bashobora kubonana n'umufasha we n'umukunzi we inshuro zingahe. Abantu benshi bashobora kuvuga ngo ni igihe uboneye ngo ni igihe ushakiye icyaha gikomeye. Dayimoni muntu. Dusome kuva igice cya 19 umurongo wa 9 kugeza 15 haravuga ngo ubu ni ubwoko bwa kabiri bwa dayimoni bantu babaga bariko. Uwiteka abwira Mose ati dore ndaza ahuri ndi mu gicu gifatanye kugira ngo abantu bumve mvugana nawe maze bakwemere iteka ryose. Mose abwira Uwiteka amagambo y'abantu. Uwiteka abwira Mose ati jya mu bantu ubeze none n'ejo bamesa imyenda yabo uwa gatatu uzasange biteguye. Nuko ku munsi wa gatatu Uwiteka azamukira imbere y'ubwo bwoko bwose ku musozi wa Sinayi ubashirireho urugabano rugotuye umusozi impande zose ubabwira uti mwirinde mwe kuzamuka ku musozi cyangwa gukora ku rugabano rwawo uzakora kuri uyu musozi no kwicwa azicwa he kugira ukuboko kumukoraho ahubwo bamwicishe amabuye cyangwa bamurasa imyambi naho rya bitungo cyangwa umuntu cye kubaho. Ihembe nirivuga ijwi rirandaze bazamuke bigire ku musozi. 15 Mose aramanuka aho ngendereye. Mose aramanuka ava kuri uwo musozi aza ku bantu arabeza bamesa imyenda yabo. 15 abwira abantu ati umunsi wa gatatu uzasange mwiteguye ntimuterane n'abagore banyu. Reka ndisubira mu isomo abenshi ntabwo twari twageze hano imyumvire. 14 igice cya 19 cyo kuva cy'iyumuka Misiri cyangwa kuva mu Misiri igice ni cya 19 umurongo wa 14 na 15 Mose aramanuka ava kuri uwo musozi aza ku bantu arabeza bamesa imyenda yabo. 15 abwira abantu ati umunsi wa gatatu uzasange mwiteguye ntimuterane n'abagore banyu. Bivuze iki? Bivuze ko mbere yo kugira ngo tugire iteraniro n'Uwiteka hagomba kubamo iminsi itatu tudateranye n'abagore bacu. Bivuze ngo mbisubiremo n'ibyanditswe bibivuga. Iyo turagira iteraniro turahura n'Uwiteka tuzi ko ari iteraniro ryera hagomba gucamo iminsi itatu tudateranye n'abagore bacu. Ubwo niba ari iminsi itatu mu cyumweru hasigaye iminsi ingahe mu cyumweru kugira ngo tubonane n'abafasha n'abagore bacu? Hasigaye iminsi 4. None muri iyo minsi ine waterana n'umugore wawe buri munsi? Aha, kibazeho. Gusa igisubizo kigomba kuboneka mu minsi ine kuva ku wa mbere w'isabato kugeza ku wa gatatu. Niho abantu bakagombye guterana n'abagore babo hanyuma bakitegura guterana n'Uwiteka ku munsi w'isabato. Niko ibyanditswe bivuga aha ngaha. Ese bigenda bite iyo umuntu arengeje izo nshuro? Iyo umuntu arengeje inshuro itatu, iyo umuntu arengeje inshuro ine,
kugira ngo icyumweru cyuzure. Umuja w'Imana Irene White yavuze muri iki gitabo ngo ngwiki. Igitabo cyitwa Conseil si la conduite sexuelle, l'adultère et le divorce. Mwihangane, n'igitabo kitari cyaza mu Kinyarwanda, ariko Imana yatanze impano zitandukanye zo kugira ngo byose bisobanuke. Ni inama ku myitwarire, niba navuga ngo ku bigendanye n'imibonano mpuzabitsina, l'adultère, ubusambanyi, le divorce no gutandukana. Icyigisho ni icya 14. Yaravuze ngo iyo umuntu arengeje inshuro 3 cyangwa 4 mu cyumweru, mwumve ingaruka zibamo, arizo zinatuma umuntu ashobora kuba ari umugabo ariko ari umudayimoni. Turi ku bwoko bwa kabiri bwa dayimoni. Chapitre ya 14 muri iki gitabo ni page 133. Yaravuze ngo umuntu ahorana imbaraga nke. Ese umuntu ufite imbaraga nkeya yakorera urugo, yakorera abana? Ntibishoboka. Ibimenyetso bigaragaza dayimoni muntu ngo ahorana kamero k'ubunyamaswa, ngo kubera ko ahora yananiwe. Umuntu wananiwe avuga nabi, umuntu wananiwe atekereza ibibi, umuntu wananiwe nta kintu afasha abandi. Ikindi yavuzemo, ibi ni ibimenyetso bituma umuntu aba dayimoni, ngo ni ukubura urugero rw'ubutungane, dignity, sanctity, urugero rw'icyubahiro no kwera. Hari urugero umuntu ukora imibonano ushayisha mu mibonano mpuzabitsina, hari urugero adashobora kurenza mu gutungana cyangwa se mu kubana n'ijuru. Umuntu ukora imibonano mpuzabitsina bimwegereza gupfa imburagihe. Imbaraga akomeza gutakaza buri gihe, ni imbaraga z'umubiri burya, aribyo bishobora gutuma ngo apfa imburagihe. Bitera ngo urwikekwe, ku ipaji 134 isubi ya kabiri, ngo bitera urwikekwe hagati y'umugabo n'umugore. Urwikekwe ruturuka heshe? Ngo iyo amenyere guhura cyangwa si guterana n'umugore we dukurikije ibyanditswe, bagaterana nk'iminsi 6 muri 7, ejo umugabo bazamuha misiyo amara iyo ngiyo icyumweru, bazamuha misiyo umugore amara iyo icyumweru. Ese uzatekereza ngo iki ko mwateranaga buri munsi icyumweru kikaba gishize? Uzatekereza ngo iki? Urwikekwe rwinjiye mu muryango. Ishyari n'urwango bihita bisimbura urukundo. Abagore nk'abo ngo bagira ishyari cyane. Iyo umugabo amenyere guterana n'umugore we gutyo, agasuhuza undi mugore cyangwa akamuha umukono cyangwa akamuhobera, fini, ruba rusenyutse. Abazi ngo ateranaga nawe n'uwo ngo aterana n'uwo nguwo, urwikekwe rukinjira. Ngo bituma umugore yibagirwa inshingano, imbaraga z'ubwonko ngo ziragabanuka, imbaraga zo gutekereza ziragabanuka. None iyo ukomeje gusoma mu gitabo cy'inama ku mirire n'ibyo kurya, bavugamo yuko ngo niyo mvano y'umwijima, rwari umwijima. Ngo inyama ihangirikira cyane ku bagabo n'abagore bakunze guterana iminsi irenze ine mu cyumweru, barwara impyiko. Abantu benshi barababwira ngo akaje kwa muganga ngo none konywa amazi mu gitondo n'umugoroba, ngo konyahorera. Biterwa n'iki? Hari igihe waba uterana n'umugabo wawe inshuro nyinshi, hari igihe waba uterana n'umugore wawe inshuro nyinshi. Iyo bimeze gutyo rero, umuja w'Imana aravuze mu nama z'Itorero umuzingo wa kabiri paji 39 ngo ni abadayimoni bantu. Ubwo ni ubwoko bwa kabiri. Niwumva bumfashe, niwumva bugufashe, ugenda usengera mu mutima ubwira Imana uti ntabwo nari nzi ko ndi dayimoni, fasha mbe umwana wawe. Ubwoko bwa gatatu bwa dayimoni. Ubwoko bwa gatatu nabwo tuzabusanga mu kiriya gitabo cy'inama zigirwa Itorero, ngo n'abana bavuka. Muzabasoma ku paji 55.
ariko mbere yo kugira ngo tuvugiye kuri aba bana nabo babakozi benshi cyangwa se ingabo za Satani, niyo mpamvu burya mu masaha yera ntabwo byari byemewe ko abantu bakora imibonano mpuzabitsina cyangwa se ko abantu bahura mu masaha yera, kirazira kuko ntabwo ugomba guhura n'Imana imbaraga zashize. Reka tubarangire umuti wabafasha. Ababona barenza mbaga guterana kw'iyo miryango ukaba kumeze gutyo, burya ngo byaba byiza bajya baricara mu mazi yakazu yaze iminota itanu, kuva ku minota itanu kugeza ku minota icumi buri masaha ya nimugoroba, ngo birafasha. Burya no abari uburwayi Satani aba yarateje ariko umuntu ntabimenye. Kwicara mu mazi y'akazu yaze rero n'iminota itanu kugeza ku minota icumi mu masaha y'umugoroba ngo birafashe. Icya kabiri ngo ni ukunywa amazi menshi. Abantu benshi barabwa bati se nanywa amazi menshi gute, amazi menshi yakwiriye nayaje? Kugira ngo umenye amazi yuranywa ngo ni ugufata ibiro byawe warangiza ugakuba 333 ukagabanya ibihumbi icumi. Fata ibiro by'ufite ukube 333 ugabanya ibihumbi icumi, uzahita ubona amazi ugomba kunywa. Ngo birafasha ku bantu bagize bagera kararira karenze cyangwa se baterana n'imiryango yabo ku buryo murenze inshuro 4-5 mu cyumweru. Mushake icyaremwa cyitwa akanyamata cy'ihene. Akanyamata cy'ihene ngo ni ukugateka mu mazi cyangwa se ugashaka garama 100 z'ako kanyamata cy'ihene ukagashyira muri litiro y'amazi ukajya uranywa ibikombe bitatu, ibirahuri bitatu gatatu ku munsi na mbere yo kurya. Ibi ngo bizafasha abagabo bari gufata izina rya Dayimoni kandi ari abagabo. Reka twihute rero kuri Dayimoni y'ubwoko bwa gatatu abantu benshi batari bazi nyamara ibaho, ngo ni abana babyarwa batazitabwaho. Abana batazitabwaho ngo ni ingabo za Satani, kandi ingabo za Satani nta zindi ni amadayimoni. Bigaragazwa n'iki? Ngo bigaragazwa n'uko umubyeyi buri mwaka aba afite umwana. Ngiye umubyeyi buri mwaka ari guhora asigatiye buri mwaka akabyara buri mwaka akabyara ingabo za Satani abadayimoni. Usanga ababyeyi bamwe bavuga ngo njyewe ngo nzababyara ngo bashire mu nda. Bazashira mu nda si birashoboka, ahubwo ni ubwenge buke. Umubyeyi uvuga ngo azababyara bashire mu nda ni ubwenge buke. Uti gute umukobwa ugeze igihe cyo kuja umugongo, umubyeyi watangiye kubyara cyangwa se ufite ibimenyetso byo kubyara ngo aba afite intanga nkeya ni 400. Ni 400 na 700. None wa mubyeyi we uzabyara abana 400 mpaka bashize mu nda? Ni uko utari ubizi. Ni ubwoko bwa dayimoni urumushira ku isi. Abandi ngo niyo utabyaye ngo ubangure kwicira mu nda, ngo njye ntabwo nashobora kwica abana Imana yampaye. Rero kwica ntabwo ari gutyo. Nubwo ni Satani yaguteye na bwa bwoko bwa mbere bwa dayimoni kugira ngo ufashe Satani kushyiraho ubwoko bwa gatatu bwa dayimoni. Biri kumvikana, biragoye. Abenshi ntabwo twari tubizi, abenshi nta nubwo twanabyemera, n'ubu ntabwo turi kubyumva. Niyo mpamvu nabasaba kugira ngo usabe Mwuka w'Imana dufashe. Hari igihe twakoreraga Satani tutabizi, hari igihe twari turi abakozi ba Satani tutabizi, ariko nimumara kumva iki cyigisho uzahita muvuga muti Uwiteka Imana ihimbazwe. Mu bwoko bwa mbere bwa dayimoni sinari ndimo, mu ngabo Satani yamanukanye mu ijuru. None mu bwoko bwa kabiri sinari mbizi, mbicitseho ndagabanije. Kandi iyo ugabanije ubwoko bwa kabiri bwa dayimoni babagabo basayisha n'ubwoko bwa gatatu bwa babana baza badakenewe, nabwo buragabanuka. Uwiteka akomeze guhabwa icyubahiro. Rero yuko dukomeje gusobanukirwa n'ibyanditswe byera, Imana ihimbazwe cyane, turayishimiye yuko tutazaja mu muriro wa wundi wateguriwe Satani n'abadayimoni be, ahubwo turabaragwa. Izina ry'Imana rishimwe. Uwiteka imigisha yanyu
imiryango yanyu ndetse n'imiryango yacu. Barumuna bacu, abasore, abakobwa bazagira amahirwe yo kumva iki cyigisho bagize umugisha mbere y'igihe. Uwiteka abaha umugisha. Reka dusoreze cyigisho cyacyangaha, Uwiteka tubashishe mu izina rya Yesu. Dusenge. Data wa twese, Imana idukunda. Tumaze kubona ubwoko butatu bwa dayimoni. Dayimoni mwahanganiye mu ijuru ni bwo bwoko bwa mbere. Ubwoko bwa kabiri ni ubw'abagabo bashayisha mu gukoresha imibiri yabo bashakanye nabi. Utubabarishe. Ubwoko bwa gatatu ni ubw'abana baturuka muri icyo gisubizo cya dayimoni za kabiri. Utubabarire mubyeyi mwiza. Uduhe kubabara kw'ijuru, uduhe gusobanukirwa n'uburyo bw'imikorere nk'uko ijuru ryabyifuzaga. Maze Yesu Kristo nazagaruka agasanga imibiri n'ubwenge n'ubugingo byararindiwe muri we. Zaduye kumusanganira mu kirere imiryango yacu n'abana bacu mu izina rya Yesu. Amen.